Mwese mwese kiremwa muntu aho kiva kikagira ikoranabuhanga ryaziye abantu aho muva mukagera bakuze n'abakiri bato bitsina byose ntihazagira usigara inyuma mu gukoresha no kwitabira kwifashisha ikoranabuhanga mu mirimo ye ya buri munsi hirya no hino mu ngune nye zo ku isi. Isi yamaze kuba umudugudu muto cyane aho ibintu byose ubu bishoboka ni mazi yose arimo ikoranabuhanga, imirimo yose, imishinga yose, ikoranabuhanga itumatumanaho ku isi, byose bimaze gufata indi ntera ku isi yose. Ibirumvikana barimo abanyamakuru mpuzamahanga mwese mukoresha ikoranabuhanga barikoresha mwamaze kufatisha mufatireho mukomeze ntimukarekure. Mwese abahanzi n'abasizi n'abanyabugeni mwese abaganga mwese abacuruzi mwese abashoramari ba rwiyemezamirimo abanyeshuri ku bw'umwihariko rwose mukore y'ubwabaga mwimenyereze ikoranabuhanga aho riva rikagera niho isi igeze ni nacyo cyerekezo gihamye hamwe twerekezamo twese hamwe abakuze n'abakiri bato mwese musangire ikoranabuhanga isi yabaye umudugudu.